kove ni iki kove sharagose natabeshye ibyo ni ubwambira nabyumvisha kove cyane genekereza nyine n'umunyarwanda ngerageje nyine ni nk'ibintu bikera bavugaga nyine bashaka kwerekeza ku kindi kintu shavirancanze rwose genekereza irancanze ni nabyunzima ni dore mvuye kwiga ni nabwo bwambira nje kwiga ahantu urumva naba mbizi koko dore baranansize urumva ndi bwita ntago barabyiga wapi nyarwanda nica abantu bakuru ntago ndade nawe uri mukuru ibyo binyarwanda ntago tura ntago turabigeraho rugeyo ujya mbaba ngo rugeyo nko mu myandiko cyangwa se mu migani ntigi cy'ubundi rugeyo mbanza ni nk'ikintu cy'icyuma bakoreshaga nyine kiraho barakora iki bari gusya nubwo ndi umunyarwanda ariko ibintu nk'ibyo ntabwo mbizi ngewe genekereza nyine gerageza se koko genekereza rugeyo ntabwo ndi umuhanga muri ibyo icyo cyananiye nshaka hamfure icyo kinyarwanda ni danje ibyo bintu ni ubwa mbere mbyumvishe umuhari ni iki umuhari natabeshye mumbaje ikinyarwanda gikomeye umuhari birancanze nta kinyarwanda nzirega kandi uri umunyarwanda njyewe wese ntabwo ngenda umunyarwanda ndi umugande nyine ni uko warabaye mu rwanda nyine ukavuga ibintu nyine bikeya nyine wumva abantu nyine wakwidefanda ahantu none se umuhari ni iki umuhari ntabwo muzi ntabwo muzi umuhari ngaya nk'uko mu bisobanuro bitandukanye urubyiruko ruduhaye reka noneho twifashe inkoranyamagambo y'ikinyarwanda turebe hamwe isomo ry'amagambo tuba twaganiriyeho reka duhere kuri rugeyo rugeyo ni imfizi y'intama iyi hene yo bayita ruhaya rugeyo rero ni imfizi y'intama cyangwa se isekurume bitewe n'agace imvugo gakoresha ikobe ikobe ni urusaku rwinshi rutewe n'ibyishimo ruriya rusaku ni rwo bakunze kwita ikobe mujya mwumva intore cyangwa se ababyinnyi hari igihe bavuze ikobe ikobe rero ni rwo rusaku rw'ibyishimo umuhari umuhari ni inyamaswa y'agasozi imeze nk'imbwa abenshi bakunze kuyita imbwa yo mu ishyamba iriya nyamaswa niyo bita umuhari aya niyo magambo twaganira kuri uyu munsi ndizera ko icyo ushobora gutoramo jya ugumana nanjye twigane ikinyarwanda ikiganiro cyo nahagarukanye yitwa Olivier Tuyisenge.